Ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Kasukumedia TV unwa mungu w'abanyarwanda Jesus wa mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore muri aka kanya nkuko mubibona ntago ni ngiye nyine ndi kumwe na Bishop Habineza Jean Claude ngiraga abantu benshi badukurije kuri Kasukumedia TV abantu benshi bumaze kumumenyera ubwo tugera dukorana ibiganiro byinshi cyane ndetse bya biganiro bya analyse ngenda muza na kenshi kugira ngo nawe abashe kuba yagira icyo atangaza Bishop Habineza Jean Claude abantu bo kuri Kasukumedia ngo baragukumbuye cyane Nani naimba kumbuye nagira ni shalom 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 biravuga ngo amahoro amahoro uyu munsi rero inkuru y'incamugongo cyangwa se inkura mutima yari giye gusohoka ari habuze gatoya ngira ngo wayibonye nabwo nese ngo wamagara nkubwira ntuze kuza kuri Kasuku uduhereza ubucukumbuzi bwawe urebera muri yamboni yawe ndetse unatubwira ukuntu bimeze kuri ubu ngubu rero ndagira ngo dusobanurire ibijyanye na sober living home aho bigeze muri leta zunze ubumwe za Amerika cyane cyane ahitwa muri Arizona urakoze cyane sober living ubu ngubu nibwo yatangira ubwo nibwo leta nayo yazanye amategeko mashyashya areba ukuntu abantu bakora iminsi itanu wenda kwa mbere kugera kwa gatanu muri weekend abantu bakoherezwa iwabo bagumaho ngaho abaho no kugaragaza amakode amwe n'amatakoreshwa ariko business yo irakomeje ikaba yashyizeho na gahunda zo kuganira no kuvugana n'amakliniki amwe n'amwe yaratangiye iyi business yes bishop iyo uvuga ngo hari amakode bagiye bavayoratinga cyangwa se amakode amwe n'amwe yagiye akoreshwa atagakwiye gukoreshwa nk'umuntu utazi ibyo turimo turavuga muri aka kanya ashobora guhita yibaza ngo ibyo ni ibiki nabo navuze ko amakode yabaye violated ni ngo kuvuga ngo nimba ufite umuntu ucumbiki wawe hari ibyo bagusezeranya kumukorera mu rugo wenda tuvuge wenda kumwogoshesha bikagira uko usaba state ikakwishyura nibyo twita code icyo ukora kugira ngo state ikwishyure icyo wakoreye uwo muntu ariko kubera budget y'igihugu na plan zabo hari byo bagiye bahindura bakabyita ko ari free of service ariko bakavuga bati ibindi bingibi byo bigomba kwishyurwa ariko ibingibi byo ngo ni ukubera ikigega cya leta ko gihagaze Bwana Bishop uyu munsi ku rubuga rwa access aha amafaranga aturuka nyine n'ubundi y'abakora sober living home abafite amaklinike ndetse n'abafite amazu ya behavior batangaje ko hari amaklinike amwe n'amwe yabaye suspended ndetse n'andi akaza kuza kuba terminated ndagira ngo udusobanurire mu mboni yawe iyo bavuga ko clinic cyangwa se wenda facility runaka yabaye suspended biba bishatse kuvuga iki kuko terminated ibyo turabizi ko babirangiye bakwirukanye mu kazi ariko se kuba suspended barakomeza bakore ntibakomeza gukora ndagira ngo udusobanurire ijambo bita suspended na termination biratandukanye cyane navuga ko nka akuri waruvuze muri incamugongo abantu bakiye termination babaye terminated bo nta yandi mahirwe no kuvuga ngo byarangiye burundu babirangiye keretse wongeye ku aplika bundi bushyashya ugakoresha izina rishyashya ndetse n'abandi bantu bashyashya kuko abagushyize kuri list itari nziza ariko bibaye suspended wari wabona cyagiye nko muri Afrika wibuka iyo wabaga wibagiye kwishyura umuriro bakakubwira ngo umuriro wabaye suspended electrogaz kagu suspending hari ibyo wubahiriza electrogaz kongera ikohereza umutekinisiye wo kugukorera suspension ushobora kuyirekarama bitewe no kubabwira ko bibeshye no kubereka ibimenyetso byo gukora neza ugategura clinique ya ikasika gukora neza impapuro zabo neza ibyo bagusaba ukabwira abamazu yawe bagakora neza ibyo basaba ubwo ngubwo warangiza ukabahamagara bakongera bakagusura suspension ishobora kuba icyo bita exhausted ishobora kuba gukurwaho ukongera ukemererwa gukora yego ku kijyanye nuko habayeho iriya suspension ni ukuvuga ngo barakomeza bakore kuri ubu ngubu cyangwa baraba bafunze imiryango
biterwa na clinic ariko clinic zibazi sanswe zarakoze amakosa menshi baba ziko investigation igiye gukorwa iratinda cyangwa se inspection igiye gukora iratinda ariko kuri clinic zumva nta kibazo zikomeza akazi zigakomeza zigahemba abakozi bazo kuri saving bakazategereza igiye state izaba billing izabishyurira mu gihe abantu babo bagikomeje service yego none ndagira ngo nkoze bwana bishop muri Arizona clinic tuzi igezweho cyangwa se wenda iruta izindi ni clinic y'umuherwe bita Muyumbo Jimmy ino ni ya clinic bakimara kubona urwo rwandiko ruvuye muri access ruvuga ko hari ama clinic bagize suspended abantu benshi bahise bakuka umutima baravuga bati business ya sober living ishobora kubirangiye bitewe n'uko babonyemo clinic ya Motherland ariyo ya Muyumbu Jimmy kuri wowe niki wabivugaho kugira ngo wenda abantu babashe kuba bamenye makuru arimo aragenda cicika ya Jimmy Muyumbu ni icyamamare kandi icyamamare nacyo ari gihe kihura na saga ariko iriya ntago ari saga kuko clinique bazongera bayifungura aburiya hari ukuntu ukomeza akazi bamara kukuriyaringa bakakubaza past bills zitishyuwe bakazishyura yego kandi nama n'abajyanama ba Jimmy icyo twagiye gukora nuko abamukorera bafite amazu bagomba gukora neza services kandi we agakomeza nkuko bigomba igisige state iragaruka kagusura ukayereka ko wenda araho bagiye bire so kukijyanye nuko abantu bavugaga ngo wenda ngo bayifunze ntagirongera gukora cyura kivuga hiki twasubije jambo bango suspended is not terminated yes yes suspended ni nkuko bashaka gufata driving school yange bagashyiraho suspended bakambwira bati ntabi ari ibintu time utakoze twagusabye nubikosora uzatubwiye tuzagufungurira suspended ni nko gufata driver license y'umuntu suspension kandi ngo usobanure mu bundi buryo ukunda amaze kubyumva ni nka kwa kundi ukuntu umunyeshuri bamuherezaga weekend ati ugiye mu rugo ugaruke waritunganyije umeze neza ariko usubire mu bandi uko ndakeka ariko suspension to be suspended ni igihe baba bagwaye cyo kwitekerezaho no gukoresha ibyo bakubwiye yego ikintu baba bagusabaho ngaho nukwirinda gusubiramo amakosa bakojeje so iyo rero ubabwira uti banya kubaha mumbabarire ni bwo bwa mbere ngize ikibazo mukaba mukoze suspension mumbabarire ibyo musaba ni iki nzabyubahiriza ukabyubahiriza natwe tujya duhura nabyo mu tu business dukora ukabona badge yawe badge yawe ukabona barayikansorinze driving license yawe ukabona uko zikosa rikagira bakagwereza ama classes ukora na ma training zibakagusubizaho so rero ni kuvuga ngo suspension is not a termination clinic yakomeza gukora in condition iko bagomba gukora ibyo babasaba kuzusa yego so abantu bari bakutse umutima bavuga ko no business ya soba irangiye niki kuri wowe wababwira nababwira ngo iriya ni nk'impanda irimo irateguza abantu ngo bakore ibintu neza nkuko twahuze tubiririmba nkuko twahuze tubivuga pe bareba YouTube yawe ya mbere kugera ku yanyuma bivuga kuri ijambo rya sober living twagiye tubabwira ngo business irakomeje ako ni siyo kwe bikorwa neza itara ya cyari green as long as mwubahiriza ibyo state babwira yego amategeko agenda clinic ntagari agenga amazu amategeko agenga amazu ntagaragenga clinic buri muntu wese turamusaba ngo natubabarire yo kutwicira iyi manu yacu yamanutse akora ibyo state musaba kuko burya ni ukuvuga ngo umukobwa umwe agatukisha bose ubu wasanga ari clinic imwe yakoze ikibazo bigahita bifata ama clinic yose yego ikijyanye n'abantu batunze ama clinic muri Arizona bagendera ku byo umuherwe Jimmy yakoze cyo ni iki wakivugaho kuko bimaze kugaragara ni byiza kuba good example rero mu bantu abantu igihe bakureberaho ujye wemera kuri umustar uri umuherwe noneho abantu baze bicare rero nakuvuga ngo nk'abantu bamubona ko ari kitegererezo ni byiza cyane nibakomeze kandi turazi neza ko kwindika ya Muyumbu igomba kongera gusubira gukora kandi barimo barakora I mean
wende ayo jambo rya suspended rigomba kuva. Yes. Yeah, asante sana. Kuko nabandi arabizi benshi bage bahura n'ibyo bibazo bakababarira. Ntabwo ari we wa mbere bababwiye icyo kintu wasanga ari n'umuntu bamushyize no kuri icyo kiriste kubera abandi bakoze amakosa nakabigenderamo. Yes. So bakomeza kazi. Asante sana. Mm. So banyarwanda kazi abadukurikira hirya no hino 5-5 abari bakutse umutima akazi karacyakomeza itara rya inzu yawe gumana bakiriya wawe biteho neza kurikirana clinic yawe twende kazi. Akazi karacyari rwose kakandi karacyari kabisi itara racyari green ntagira umuntu ku mutima ahubwo mukomeze mukore ariko mukore ibintu mu buryo bwiza mu buryo buciye mu murongo mu buryo bwemewe n'amategeko ngayo ngoko rero iyi ni kasuku media tv niwa muhungu w'abanyarwanda cyiswe zo mpanga icyogere mu nguba umwami w'abagore hamwe na bishop abineza Jean Claude namaste.